bagize isoni umwarimu aragenda ukundi agenda ukwe nta kundi keretse icyo koza ndaza kuba hari ifuti muze kugenda umufasha ukuboko ariko ntimukaza mugenda mufatanye tutarabasengera. Uyu musore yakunze uyu mukobwa abibwiye uyu mukobwa nawe aravuga ngo arabyemeye iby'urukundo rwabo byarabarenze birenga bo bigera ku miryango none bigeze no kwitorero ye mwababonye neza ariko nabo nibirebe nibarebane ye sawa noneho rero mufata ikiganza ngo haye rifuti mugende gake gake muce hano hose mugendere babareba babareba nimwigendere babareba. Hari abasore bafite amafaranga banga gushaka murimo muratinza isezerano rya bashiki banyu, ayo masezerano muyihutishe mureke kurya mwenyine musangire n'abandi umuryango uboneke. Niba hari umuntu mwicaranye ufite imyaka 26 mubwire ngo uyu munsi ufate icyemezo sawa ngo nzibyo nibwira ngo nzabagirira haleluya ngo nibyiza ntabwo ari bibi kugira ngo mbarememo umutima w'izabahanyuma kurememo agatima ntabwo buriya rwose ibintu yibwira ntabwo ari bibi. Kibazo nuko kubishyikira turi mu mibiri yacu turi muri kamere turi mu ntege nke turi mu kutihangana nibyo bitunanira ariko ibyo yibwira ni byiza ku muntu igihe hari ibintu bimuranga. Icya mbere arangwa no kwiboneza kambivuge nihuta yenda nkabingahe by'ingenzi ntabwo nabivuga byose ariko ariboneza sibyo ra umugeni ari ariboneza. Ikindi atangira gutegura ibintu azatahana umukora hamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe tunezerwe twishime tuyihimbaze kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye umugeni we akaba yiteguye. Mwicare mugubwe neza Imana ibahe umugisha. Reka twakire abadiakoni protocole mpuzabikorwa abari mu materaniro n'abari mu mirimo abicaye bahaguruke mwese murambure ibiganza musuhuze iriteraniro gatatu. Amen. Imana ibarebe neza. Reka twakire abayobozi bakozi b'Imana dukorana umurimo mwarimu Claude nasuze iriteraniro. Amen. Mushumba Jean-Jacques nasuhuze iriteraniro. Nanjye reka mbasuhuze. Haleluya. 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 Imana nibarebe neza. Reka twakire abashyitsi na madamu n'umushyitsi kuko n'umudiakoni mu gatenga nawe nadusuhuze. Amen. Nabandi bashyitsi bahaguruka bataturutse muri paruwasi ya Kabuga inshuti zacu nimuhaguruke. Abashyitsi mwese muhaguruke kandi mukomere Imana amashyi menshi cyane. Abashyitsi turabizi neza tugira abantu benshi badukunda ni benshi cyane. Mudusuze gatatu. Amen. Abashyitsi mugihagaze mwebwe b'inyuma ndasaba protocole bashake imyanya hano imbere barabashyitsi bari inyuma mubazane imbere abo baza kureba neza iteraniro. Reka rero twakire abantu benshi bari muri iteraniro mu buryo bw'ikoranabuhanga bakurikiranira iteraniro. Twabonye ni benshi cyane bari mu bihugu bitandukanye abo nabo tubahaye ikaze mu izina rya nde. Amen. Twagize umugisha kubana n'umushumba ari kumwe n'abandi benshi bazanye mushumba tubahaye karibu nimutambuke
muze utwereke abo muri kumwe namwe tubahe ikazi. Turamwakire mu izina rya nde? Amen. Yesu ashimwe. Amazina nitwa Alphonse Kagabo, numushumba wa paruwasi ya Kabuga. Ni paruwasi imwe mu maparuwasi agize nyine ururembo rwacu rwa Kigali. Hanyuma nazanye na korari n'ubundi yaho ngaho kuri paruwasi, korari yaho ya mbere yitwa Isezerano, ndetse n'abandi bakozi b'Imana batandukanye, ngira ngo nabo tubabereke cyangwa se tubasuhurize hamwe. Reka mere ku muyobozi w'iyi korari, Perezida Haguruke, abo bakorana we yigira hafi n'abo bari kumwe muri komite bahaguruke, abo muri komite gusa babanze bahaguruke. Reka Perezida basuhuze mu izina. Haleluya, Imana ibahe umugisha. Amazina yanjye nitwa Nizeyimana Etienne, ndi umuyobozi wa korari Isezerano. Reka dusabe korari Isezerano nayo ihaguruke nayo ibasuhuze. Reka nk'umushumba atwakira abaterankunga baduherekeje nabo badusuhuze. Murakoze cyane. Ntabwo korari rero baje bonyine, hari n'abandi baterankunga, ndagira ngo bahaguruke. Abaherekeje korari, abazanye natwe, harimo abadiakoni, harimo abamama, abakozi b'Imana, murabona ko ari benshi. Imana ibahe umugisha. Turi kumwe kandi n'umushumba cyiza Tadeyo, nawe ni umupasiteri uri mu kiruhuko cy'izabukuru, ariko tubana hariya ku itorero rya Kabuga ku cyicaro cya paruwasi. Rero twese abasigaye ndagira ngo namwe murambure ikiganza tubasuhuze. Amen. Twishimiye ikaze mwaduhaye, Imana ikomeze ibahe umugisha. Murakoze mushumba. Nsabe iteraniro ryose rihaguruke duhane ikaze. Rimwe, kabiri, gatatu. Murakaza neza bene data. Imana ibahe umugisha hamwe natwe. Turabishimiye kandi turabakunda. Amen. Mana turagushimiye, mbabazi zawe zihoraho iteka ryose. Turagushimiye ko korari Isezerano uri hano sejemu ije kwamamaza inkuru y'ubwami bwawe n'integuza y'ubwami. Turabasengeye mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo imbaraga z'umwuka wera zikorere muri we, kandi iby'Imana ishaka uyu munsi ari byo ikora, kandi kugirwa neza n'imbabazi kube kuri iri korari, kube kubera bari hano, kube muri iri teraniro mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ijambo ry'Imana intego yaryo isohore, abanyabyaha bakizwe n'abarwayi bakire mu izina rya Yesu. Amen. Yeah.
Imani hapa ye.
Reka turange abageni niyo namenye turamusaba atambuke ndetse n'umukobwa wacu witwa Iradukunda Violette niyo namenye Daniel Iradukunda Violette batambuke baze nibabanguke babanguke nabatangije umushinga w'ubukwe abatabizi batazi gahunda yacu n'abantu bifuza kubana bakaba babisabye mbere baje bafatanye ndababwira nti wapi ntago bikunda none bagize isoni umwe arimo aragenda ukunda agenda kwe ntakundi keretse cyo kuzo ndaza kuba hari lifti muze kugenda umufasha ukuboko ariko nimukazaba mugenda mufatanye tutarabasengera uyu musore yakunze uyu mukobwa abibwiye umukobwa nawe aravuga ngo arabyemeye iby'urukundo rwabo byarabarenze birenga bo bigera ku miryango none bigeze no kwitorero ye mwababonye neza ariko nabo nibirebe nibarebane ye sawa none se uyu mushinga wabo murawemera murambura ibiganza noneho rero mufata ikiganza nguhaye lifuti mugende gake gake muce hano hose mwigendere babareba babareba nimwigendere babareba seje mufite abakobwa beza bitonda basenga imana kandi dufite n'abasore beza yego
nongere menyeshe abasore bafite imyaka igeze kuri 25 babuze ubushobozi bazaze tubasengere kwa kabiri kugira ngo Imana ibahe inkwano niba ari cyo kibazo mufite ariko hari abasore bafite amafaranga banga gushaka murimo muratinza isezerano rya bashiki banyu ayo masezerano muyihutishe mureke kurya mwenyine musangire n'abandi umuryango uboneke niba hari umuntu mwicaranye ufite imyaka 26 mubwire ngo uyu munsi ufate icyemezo sawa muhaguruke rero tugiye kumva ijambo ry'Imana kandi umwuka wera abiherekeze agira ibintu arema turashaka ubukwe bwishye murakoze Imana ibaho umugisha gushimiye mana yacu tugushimiye kurarika kwawe kwiza wararitse twese ngo tube mu nzu yawe turagushimira kandi ifunguro ryiza ry'ubugingo watugeneye ari ryo twumvise mu ndirimbo ndetse n'uyu mwanya mwiza utugeneye ngo uvuganire natwe mu ijambo ryawe turagushimiye kubwo umukozi wawe turagushimiye kubwo iyi mitima yose yabateraniye hano turagushimiye ko ufite umugambi wo kuyihaza kugira ngo ibone ibyiza abaje bihebye babone igisubizo batuze imitima bagubwe neza abaje mwami baruhijwe n'ibyaha babone uburuhukiro abaje bagoswe n'indwara babone gukira kuko mu ijambo ryawe ibyo byose bihakorekera kandi imbaraga z'umwuka wera zikaba ziri hano kugira ngo zisohoze watumye ijambo ryawe abantu bawe batahe baruhutse duhagaritse rero andi majwi yose ducececesheje ikintu cyari cyo cyose kirwanya icyubahiro cyawe muri iri teraniro kigikira umukozi wawe kigikira buri wese uri hano kugira ngo intego wagambiriye wemere iri teraniro igerweho kandi kigikira ijambo ryose rigiye kuvugwa kugira ngo ribiri guhesha icyubahiro ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye amen amen Yesu ashimwe Imana ikomeze ihabwe icyubahiro kandi ishimirwe kubwo uyu munsi yongeye kuturemera kugira ngo tubonemo ibyiza reka dusome ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa kabiri Paulo yandikiye itorero ry'i Korinto rwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto ibice bitandatu ibice bitandatu numurongo wa mbere n'uwa kabiri turi busome kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa busa kuko yavuze iti mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye dore none nicyo gihe cyo kwemererwamo dore none ni wo munsi wo gukirizwamo amen tusome no mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya Yesaya 55 ibice 55 Yesaya ibice 55 naho dusome umurongo wa mbere naho n'uwa kabiri yemwe abafite inyota nimuze kumazi kandi n'udafite ifeza nawe naze nimuze mugure murye nimuze mugure vino n'amata mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi niki gituma mutanga ifeza mukagura ibitari byo kurya nyakuri niki gituma mukorera ibidahaza mugira umwete wo kunyumvira mubone kurya ibyiza ubugingo bwanyu bukishimira umubyibuho amen Yesu ashimwe kubo twamaze kwivuga cyangwa kwakirana bataraza twaturutse Kabuga n'umushumba wa paruwasi ya Kabuga n'itorero rya Kabuga uko niho ku cyicaro cy'iyo paruwasi kandi korari yamaze kuririmba yabashyitsi nyine turi kumwe n'abandi mwagiye mubona kuberako tubakunda
turashima cyane abayobozi b'iritorero kubera ko natwe badukunda kandi turabakunda natwe. Ni nayo mpamvu si ubwa mbere ubushize twaraje tuzanye na korali, uyu munsi nabwo twishimiye kugaruka. Imana ikomeze ibaho umugisha kubw'iby'Imana yakoze byose, kuko ubushize naje dusengera hano hepfo muri rwa rusengero hano hakiri mwarahatangiye, ariko ahigejeje ikora ihabwa icyubahiro. Tuhe icyubahiro. Amen. Ijambo ry'uyu munsi numvise twavuga ku buntu bw'Imana. Dufite umurimo wo gukurikira umwami Yesu. Uwo wonyine nawufasheho nkumva ko ari umurimo dufite wo gukurikira umwami Yesu. Uko turi aha dufite umurimo ukomeye wo gukurikira umwami Yesu. Kandi iyo ukurikiye umwami, iyo ukurikiye Yesu, ugomba kunyura aho akunyuza. Aho akwerekeza niho ujya. Amena. Nimureke tumukurikire. Iyo umukurikiye ntuyoba, iyo umukurikiye akujya imbere, wowe akagenda kwereka inzira ugomba gucamo. Kandi iyo utamukurikiye, ubwo nyine ushobora no kuyoba. Imana ishimwe cyane rero. Ntabwo iryo jambo dukuye muri iyo ndirimbo riri kure y'amagambo tumaze gusoma. Pawulo yandikiye itoro ry'i Korinto aravuga ngo ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwe ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa. N'amagambo atatu, irya mbere yabanje kubabwira ngo dukorana n'Imana. Amen. Gukorana n'Imana, gukorana nayo. Gukorana n'Imana ni ijambo rirerire cyane, kuko iyo ukorana n'Imana birumvikana ko ntacyo wajya gukora utarayijyanamo mu gikorwa ugiye gukora. Bihera mu bitekerezo, ibitekerezo byawe ukabijyanamo n'Imana. Kuko buriya udasabye Imana ngo igufashe mu byo utekereza, ushobora kubyorienta, ushobora kubiyobora nabi kubera ko utari ukorana nayo. Rero no mu byo ugambirira, mu migambi yawe, umwanditsi w'imigani yaravuze ngo imirimo yawe yose ngo uyiharire Uwiteka, ngo niho imigambi yawe izakomezwa. Bishaka kuvuga rero ko ibintu byose uteganya ugomba gushyira Imana imbere. Mbere na mbere tuyihe icyubahiro. Gushyira Imana imbere ni ikintu gikomeye, ndetse na Yesu yigisha abigishwa be gusenga, bamwaje ati twigishe gusenga. Ariko atangira abigisha yarabwiye ati nimusenga mujye muvuga. Muri buku uko yatangiye ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, haleluya, ubwami bwawe buze, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Urumva n'imbere na mbere Imana aho hose nta kintu na kimwe aravuga. Mu isengesho yatangiye abereka ko Imana ari iya mbere. Haleluya, haleluya. Kambabwire burya gufashwa bigoye bitagoye. Ubu dushaka gufashwa ntimugire ngo byatugora, ni ugushyira Imana imbere gusa. Amena. Muri iri teraniro ubwiwe Imana uti Imana mu byo ndimo aho nicaye uko ntekereza mu migambi yanjye mbabarira uzujya imbere yanjye. Haleluya. Watangira gufashwa. Nimubigerageze murebe. Mubwire Imana ijye imbere yanyu. Haleluya. Ntiwiremerere, ntiwigore, hamagara Imana ikuyobore. Haleluya. Umwanya umaraha uwushyira Imana imbere. Kuko nisenge buriya Yesu ajya kuvuga ngo muba ariko muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe. Kugira ngo wubahe Imana rero bihera mu mutima, ntabwo ari ukubivuga mu magambo. Banza wubahe Imana mu mutima wawe, wubahire Imana ibyo yakoze, wubahire Imana ko wicaye hano hari abantu batazi ibanga ry'agakiza, wubahire Imana ko wumva indirimbo nk'izi za repesque zasengewe zisize amavuta zitanga ubugingo zihindura abantu, hari abandi bari mu tubari bari uba bapfa nabi bangirika. Ibyo byose uvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Haleluya. Ubikurure, ubizane, ubyubahishe Imana, kandi urahita ubona gufashwa muri wowe, urahita ubona guhembuka. Kuko Imana ikunda icyubahiro, ikunda imitima iyubaha. Kandi yaravuze ngo icyubahiro cyayo ntizagira ite, ni ukuvuga ngo ibindi byose yabyihanganira.
ariko ntago icyubahiro nta wundi bakwiriye kugisangira kuko nta wundi ukimerita nta wundi ugikwiye. Haleluya. Mwisi no mwijuru icyubahiro ni ikiyo mana. Kubwibyo rero mujye mukiyiha munezerewe, waba ubabaye kiyihe ni icyayo, waba warasenze akaba ari ibitarasubizwa, emera ko nyine uri umuntu hari n'ibitarasubizwa n'impamvu utazizi, ariko icyubahiro ni icy'Imana. Haleluya. Byemere wiyakire byakire, ariko icyubahiro cyane uzakiyake. Haleluya. Kutabisobanukirwa kwawe, kutamenya impamvu utarasubizwa cyangwa ibintu utabyumva uko wakagombye kubyumva, ntabwo bikuraho ko icyubahiro kigomba kuba icy'Imana. Icyubahiro cyayo ntawe baza gisangira, gihora ari icyayo. Ni mukiyihe rero mu mitima yanyu. Haleluya. Gukorana n'Imana rero Pawulo avuga ni ukubanza kumenya kuyiha icyubahiro. Haleluya. Ukamenya kuyishima nk'uko kayishimisha ibyo ukora, ukayishimisha ukayishimira ibyo yakoze, ukayishimira n'ibyo izakora. Gukorana n'Imana ni ukumenya kuvuga ngo Mana singende genyine tugendane. Haleluya. Ukamenya kuyishyira imbere. Mose ayoboye Abisirayeli muziko araho yasenze asa n'uwiyahura rwose, aravuga ati Mana nutagendana natwe njyewe ntabwo ibyo bintu nabyemera, utagendane natwe simva aha nituva aha, banza utwemerere kugiye kugendana natwe. Haleluya. Ugomba rero kumva ko ibintu byose ugomba guhaguruka ukabyinjiramo ariko ugendanye n'Imana. Gukorana n'Imana bivuga kuzemerekana kuyobora, kuko hari aho ushobora kugera ukavuga uti ibi byo ntabwo Hari abasenga bagera ahantu bakavuga ati ibi byo sinabyemera, yababwira ati inzira ni yatoya, akanga no gusubira gusenga kugira ngo itavaho ibimubwira. Hari umuntu wambwira ngo yanze kongera kubisengera kugira ngo itavaho imubwira iyindi nzira, ubwo bivuga ngo yamaze guca inzira ye. Ariko nusenga ntimukumve ko Imana izanabaha ibibi, ahubwo Imana izabaha n'ibyiza. Haleluya. Ntabwo Imana ishobora kuguha ibibi. Impamvu ni iyi, turi abana bayo kandi iradukunda. None se umuntu ukunda wamuha ikibi? Yesu ubwe yaravuze ati none ko muri babi mukamenya guha abana banyu ibyiza, Data wo mu ijuru niwe uzabaha ibibi. Amen. Imana idufashe cyane. Ikindi biranditse mu buhanuzi ngira ngo bwa Yeremiya, haravuga ngo rega ngo nzi ibyo nibwira ngo nzabagirira. Haleluya. Ngo nibyiza ntabwo ari ibibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibizaba hanyuma. Kurememo agatima, ntabwo buriya rwose ibintu yibwira ntabwo ari ibibi. Kibazo nuko kubishyikira turi mu mibiri yacu, turi muri kamere, turi mu ntege nke, turi mu kutihangana, nibyo bitunanira. Ariko ibyo yibwira ni byiza ku muntu wese ura. Haleluya. Bwira mugenzi wawe mwicaranye ati buriya ibyo yibwira ni byiza kuri wowe. Mbabarira bimubwire sinkunda kubikora ariko uyu ndumva nabikora. Haleluya. Ndumva none rwose nibura buri muntu wese abyakire ko ibyo yibwira, ibyo Imana imwibwira ura ari byiza ntabwo ari bibi. Haleluya. Ni byiza gukorana n'Imana, ni ukwemera ko itandukanye natwe mu bitekerezo, mu mikorere, muri make ni ukwemera ko iturenze. Vuga ngo iraturenze. Haleluya. Muri Yesaya hari abavuga ngo rega ngo ibyo nibwira ngo si ibyo mwibwira, ngo n'inzira zanjye ngo ntabwo ari nk'izanyu, ngo niko Uwiteka avuga. Ndetse agakomeza avuga ngo nk'uko ijuru n'isi, nk'uko ijuru ritandukanye n'isi, ngo niko nibyo nibwira bitandukanye n'ibyo. Haleluya. Kwemera rero gukorana n'Imana ni ukwemera ko Imana iturenze. Noneho kuko iturenze, nibutse n'irindi jambo rishyigikira ibyo. Umubwiriza ibice ngira ngo 9:11 haravuga ngo nk'uko
ngo umwana akurira mu nda y'umugore utwite. Murabizi uko bigenda? Uko amagufwa y'umwana akurira mu nda y'umugore utwite ngo niko utamenye imirimo y'Imana ikora. Murumva ko iturenze? Ubundi se wamenye uko amagufwa yirema mu mazi? Wamenya se uko biba? Uretse abahanga ni ukubara ngo mu mezi ya nayo zagaruke kajya kwa muganga agapima akongera akamenya uko aho bigeze, ariko ukuntu byikora nta wabimenye. Ninde wabimenye? Haleluya! Uko utamenye uko biba rero nta n'umenye uko akura. Kera turabana baratubwiraga ngo iyo urose ngo ntaryo niho simbuka ngo buryo buriho ukura, ariko mu by'ukuri ntabwo ari byo. Umuntu akura mu gitondo agakurana nimugoraga igihe cyose tuba dukura. Ntawe n'umubyeyi wabyaye umwana amubona ari uruhinja, ariko wari wamubona akura. Uretse kugereranya igihe yavukiye ukagereranya n'igihe arimo, ubundi hari ubwo umubona azamuka ngo ubone agira gutyo ubone ariho arakura? Uko utamenye uko bigenda niko utamenye imirimo y'Imana. Tuyihe icyubahiro bene Data. Nashaka kuvuga kuri iri jambo rivuga ngo gukorana n'Imana ni ukwemera ko iturenze. Haleluya! Tukamenya ko imikorere yayo utayisobanukirwa. Uyu munsi ushobora kuba uri hasi, ejo ukaba uri hejuru, kuko ikura hasi igashyira hejuru. Uyu munsi hindura amateka nk'uko baririmbye. Aba bantu mubona bo kubaho ntabwo ari kuriya byahoze. Buriya harawe yahinduriye amateka. Muri aba ngaba ubu harawe yahinduriye amateka, hari nawe yiteguye kuyahindurira. Haleluya! N'ubu mubara harawe yiteguye guhindurira amateka, kuko ntawe umenya uko umwana akura, niko uzajya ufata ibihe byashize ubigereranye n'ibyo urimo ubona Imana yahinduye amateka. Tuyihe icyubahiro bene Data. Uko niko ikora ibintu mu buryo tudatekereza. Imana iraturenze. Kwemera rero kubana nayo, kwemera gukorana nayo, ni ukwemera ibyo byose. Ijambo rya kabiri twakuyemo riravuga ngo ndabinginga. Ubwo dukorana nayo turabinginga. Ubundi abakorana n'Imana iyo binginze abantu, ibyo babingingira biba ari iby'umumaro kandi biba ari bibahesha umugisha. Amen. Navuze ngo irya mbere ndasaba ngo buri wese akorane n'Imana, usabe Imana ujye ukorana n'Imana. Pawulo rero hamwe n'abandi bakoranaga nayo ati turabinginga. Kwinginga umuntu ni uko umusaba umwingi nyine uhendahenda, kuko ibyo umubwira ari iby'umumaro, ari ibintu bifite agaciro kuri we. Twigeze gusoma mu byahishuwe ibice 22 umurongo wa 17 aho Yesu yavugaga muri icyo gitabo avuga ngo dore ndaza vuba ngo nzanye ingororano kugira ngo ngorere umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Ayo magambo nayo arimo, ariko hari umurongo wa 17 yavuze ngo umwuka n'umugeni ngo barahamagara. Buriya rero kuvuga ngo umwuka n'umugeni barahamagara, tuzi ko umugeni ari itorero rya Kristo. Ntitubizi twese? Turirimba ngo umugeni ngo Yesu azaza gutwara itorero rye, cyangwa se umukwe azaza gutwara umugeni we. Ariko umwuka n'umugeni, ubundi umwuka n'umugeni ntibasigana. Aho umugeni ari n'umwuka ba sibyara? Murabyemera? Umwuka ari kumwe n'umugeni, kandi iyo bahamagara bahamagara bari kumwe, kandi iyo bahamagara baravuga ngo nimuze. Haleluya! Nimuze mwakire ngo ufite inyota nazanywa amazi y'ubugingo ku buntu. Ubundi ahangaha mwahubakiye iki? Wababaza hano mwahubakiye iki? Mwahubakiye kugira ngo nimuze uzaza wese azahanywera amazi y'ubugingo. Numva ari cyo kintu gikuru. Haleluya! Muri make azahabonera agakiza. Utarakizwa akizwe, uwaguye abyuke, uwakakiriye abone izindi mbaraga, si icyo muri muhubakira. Ibindi byose byaba nta mumaro ku Mana, ariko nicyo mvuga. Ubundi mu ijuru inyungu bafite ni uko haba bazajya baza baharuhukira. Haleluya! Bakahabonera ijambo rikiza, bakahabonera mbese bakabona gukora kw'Imana. Umwuka n'umugeni bagahamagariramo, bakavuga ngo yemwe abafite inzara n'inyota nimuze munywa amazi ku buntu. Yesaya we yabihanuye kera mbere ya Yesu myaka 100, aravuga ngo nimuze
nudafite ifeza nawe naze urumva imana ni umuhanga kabone ibindi bintu byose ni ku isoko ndetse hari n'igi biciro birazamuka buri munsi ibintu byose ni ukwishyura ariko imana yo tugarutse kuri rya jambo ry'uyu munsi ubuntu bw'imana haleluya iby'imana ni kubuntu kandi kuvuga ko ari kubuntu suko bidahenze iravuga ngo nudafite ifeza nawe naze naze kandi ngo mubone ibyo kurya nyabyo byukuri amazi yukuri y'ubugingo hari ijambo Yesu yabwiye wa musamariya kazi aramubwira ngo yabo waruzi impano y'Imana ukamenya ugusabye amazi ni wowe umusabye amazi y'ubugingo haleluya amazi y'ubugingo rero na amazi atanga agakiza iri jambo ry'Imana turiho twumva ririmo amazi y'ubugingo n'umwuka wera nta riba riri mu mwuka w'Imana niryo ritanga ubugingo uryakiriye arakizwa kandi buriya ntabwo umuntu akizwa gusa ahubwo hari n'ibindi bihe bikira hari n'ibindi Imana ihembura no mu buzima no mu mubiri no mu bikorwa ahantu hose abantu bafite ubuhamya bavuga bati tumaze gukizwa twabonye Imana ibyaha yarabisengeye birakunda n'ibyaha birakunda n'ibyaha n'ibyo akora birazanzahuka Imana ishimwe cyane ijambo rya gatatu twakuyemo nibivuga ngo ntimuherwe ubuntu bw'Imana kubupfusha busa ubwo buntu bw'Imana nibwo burimo agakiza ubundi agakiza twahawe ni kubuntu kubwo kwizera Yesu arakaduha nta kindi kiguzi wabona cyagura agakiza kereka umutima wawe ukizera kwakira Yesu ariko Paulo wati ubwo buntu ntimubupfusha busa hari ibintu bibiri kare hari ibintu bibiri hano icyambere hari umutima ubwo buntu bw'Imana buri imbere yacu bushaka kugera kuri buri wese birasaba ko tubwakiriza umutima ukunze tukakira Imana tukakira mu mutima wacu imigani ibice 17 umurongo waho wa 20 haravuga ngo ufite umutima unanirana nta byiza bona kandi ururimi rugoreka azagwa mu makuba shaka kuvuga kuri ya jambo rivuga ngo ufite umutima unanirana Paulo yandikiye itorero ry'Imana aravuga ngo ntiduherwe ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa cyambere rero ni ukugira umutima wakira Imana iturinde umutima unanirana hari abantu benshi bagiye bumva ubutumwa ariko imitima yabo ikananira Imana bagashaka gutunga imitima itakira imitima itoroshye ntabwo Imana ikunda imitima ikomeye nk'ibuye ahubwo imitima yoroshye yicisha bugufi yakira ijambo ry'Imana imitima inanirana rero ngo abafite imitima inanirana ntibazabone ibyiza ibyiza Imana irabitegura buri munsi kugira ngo ibihe abantu ariko abafite imitima inanirana ntibamenya ko ibyiza byaje ikindi cya kabiri twavuga kudaherwa ubuntu bw'Imana kubupfusha ubusa haraho Paulo yandikiye nanone itorero ry'Imana aravuga ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha mukuru w'ubwenge undi yubakaho aravuga ngo ariko umuntu wese yirinde uko yubaka kuri urwo rufatiro aravuga ngo nta rundi rufatiro keretse urwashyizweho ni Yesu Kristo. Amen. Hari urufatiro rero duhabwa nuko twizeye tugakizwa n'urwagakiza. Nta muntu wundi warushyiraho nta rundi rufatiro uretse agakiza. Amen. Ariko Paulo akomeza avuga ngira ngo ni mu bakore n'uba mbere bice bitatu guhera ku murongo waho ntago tuwasoma kubera igihe ku murongo waho ngira ngo wacu haravuga ngo ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho. Amen. Kuri rwa rufatiro buri muntu wese reka tuvuge ngo buri mu Kristo buri muntu wakiri buri muntu wamaze kwakira rwa rufatiro nawe agomba kwirinda uko yubakaho. Haleluya. Kubakaho rero ni ugushyiraho imirimo ni ugukora ntago twakijijwe
ngo birangiriraho ahubwo turi abantu bariho bajya mu ijuru twigeze kuvuga ngo umwuka n'umugeni ariko umugeni hari ibintu bimuranga umugeni arangwa n'iki yari ategereje gutaha ubukwe icya mbere arangwa no kwiboneza kambivuge nihuta yenda nkabingahe by'ingenzi ntago nabivuga byose ariko ariboneza sibyo ra aritunganya uburyo yabagaho atarasabwa cyangwa atarategura ubu ntago atangira kwitunganya kagibona rwose arakeye eh wa muri osira ni wa mukobwa cyangwa kumva afite bamaze kumwerekana arantu nyine ibintu byaratangiye umugeni ari ariboneza ikindi atangira gutegura ibintu azatahana ubwo tangira gushakisha ugasanga rwose hari naho basaba bagasaba n'inwererano bino kubera iki kandi umuntu wese agira ishyaka ryo kumutwera kubera ko azi ko ari ikintu gihambaye gatangira kwegeranya ibintu Imana ishimwe cyane ikindi atangira no gutumira iyo ubukwe bwegereje aratumira avuga ati muzamfashe gutaha ubukwe rero twabigeranya nuko niyo iyo umaze kuba umukristo nibihagije ari byo ugomba gukora iriya mirimo dukora ntabwo ninjiye muri rya jambo ariko Paulo hari yavuga ngo umuntu wese yirinde uko yubakaho yaravuze ngo hari abubakaho ibiti hari abubakaho ibikenyeri hari abubakaho ibyatsi ariko hari n'abandi bubakaho amabuye y'iki igiciro hanyuma rero ngo kuri urya munsi ngo umuriro ni uzaza upime ibyo umuntu yubatseho ubatseho ibiti murabyumva bizashya ubatseho amashara nabyo nuko ubatseho ibikenyeri nuko ariko ubatseho amabuye y'igiciro cyangwa ubatse bimeze nk'izahabu Imana idufashe gusobanukirwa iri jambo twagira ngo tubabwire ngo ntidupfushe ubusubuntu bw'Imana ahubwo twubakeho no kuri urwo rufatiro rw'agakiza wubakeho ibifite agaciro imirimo wakoze aha yose ujye umenya ko ugomba kuzayigororerwa Muri make nashaka kuvuga ngo ibyo mukora byose mubikorane urukundo. Haleluya. Ibyo mukora byose mubikorane urukundo kuko nibyo bizandikwa nibyo muzagororerwa mu bwami bw'Imana. Ntugagire icyo ukora kubwo ugononwa niko bibiri yivuga. Ntukagire icyo ukora ugononwa. Ahubwo icyo ukora cyose ugikorana umutima w'urukundo kuko uzabigororerwa byose mu bwami bw'Imana. Turagira ngo dusenge Imana. Turagira ngo dusenge Imana mumfashe muhaguruke twubaha Imana cyacyubahiro cyayo tukiyihe ko turakiyigomba tuyubahe umutima wawe umfashe uyu mwanya muto cyane twubaha Imana tuyishimire ijambo ryayo imaze yaduhaye ngo dusangire hanyuma tugiye gusengera imitima yacu turasengera ubugingo bwacu kuko nibwo Imana yitayeho buriya jambo ry'Imana iyo rije ntabwo riza ari iryo utarakizwa gurya ahubwo riza ari ibyo kurya by'ubugingo umuntu wese iramanyagura kuko ni umutsima igaha umuntu igipande gikwiranye ikamuhaho kugira ngo arye kandi yumve ko ahembutse muri uku gusenga Imana rero ndagira ngo dusengere mu kwizera kumva ko Imana hari ikigomba guhindura ku bugingo bwa buri wese ku mibereho ye ya buri munsi Imana idufashe cyane ariko by'umwihariko birashoboka ko hari umuntu waba umwuka wera yemeje ko agomba gufata icyemezo cyiza akakira agakiza aba hari umuntu ushaka gutangira urugendo agakizwa agakurikira inyigisho akabatizwa mu mazi menshi agahinduka umukozi witoro na waga akajya mu muhamagara gakorera Imana hari umuntu ushaka kwakira Yesu abaye hari yagira gutya ayo mahirwe nitujya dusenga tutayatanze kuko tuzi ko Imana ikora mu buryo bwagutse ninde waba ashaka kwakira Yesu tarakizwa yagira gutya ikiganza abaye arimo muri iteraniro habaye kandi harimo wasubiye inyuma nawe wumva ushaka kugarukira umwami Yesu nawe yagira gutya ikiganza Abarimo Imana ishimwe ko mwese mwakiriye Yesu. Mwese mwakiriye Yesu. Reka dusengere noneho muri rusange kansabe umushumba kiza yigire hino amfashe dusenge Imana duhagurutse dusengere ubugingo bwacu twese
kugira ngo Imana ikomeze ituyoboze ijambo ryayo kandi ubuntu bw'Imana twahawe twe kubupfusha ubusa. Turambura ibiganza byacu tugereka Imana. Mana data wa twese uri mu ijuru, turagushimye ko kuri Imana ishobora byose. Imana iduha ibintu byayo ku buntu, watugiriye ubuntu bwo kuboneka mu nzu yitiriwe izina ryawe, watugiriye ubuntu bwo kutugezaho ijambo ryawe. Ijambo ryawe rifite imbaraga, imbaraga zikisa, imbaraga zomora ibikomere, imbaraga mwami Yesu Kristo zivana abantu mu byaha zikabashyira mu bugingo. Iryo jambo ryawe tumaze kuryumva, buri wese aritekerejeho mwami, uhagaze muri iri teraniro akaba atsinzwe n'ijambo ryawe, umubabarira ibyaha yakoze byose. Uhagaze muri iri teraniro agafashwa n'ijambo ryawe, yari umunyantege nke, mwongerera imbaraga zo gukomeza urugendo mu izina rya Yesu Kristo. Turasenze ngo ijambo ryawe ryubake imitima yari yarasenyutse. Wari ufite ubwihebe kubw'ijambo ryawe tumaze kumva, kubw'ubuntu bwawe mwami budakwiye kudupfira ubusa. Ndakwinginze muri iri teraniro ugira icyo uhindura mu bugingo bwa buri wese uhagaze mu izina rya Yesu Kristo. Kandi tugisenga mwami, umuntu uri muri iri teraniro wumvise ijambo ryawe akari agaciro, ari umurwayi umukiza indwara ye, abe muzima mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri. Ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo, utwumve mwami uri mu ijuru ryawe, wari umunyantege nke mu murimo wawe, akamaze kumva ijambo ryawe akari agaciro mwami. Uwiteka Nyiringabo, umuhe imbaraga zo gukora, umuhe imbaraga zo kugendana nawe, umuhe imbaraga, imbaraga zinesha. Ndakwinginze mu izina rya Yesu Kristo, ngubane na buri wese ari muri iteraniro mu izina rya Kristo wabambwe. Amen. Dukomere Imana amashyi kubw'ijambo ry'Imana. Message ikomeye twakiriye ivuga ngo ubuntu bw'Imana twahawe nago dukwiye kupfusha ubusa.